Nongeye kubasuhuza mbahane ikaze mwetubana umunsi kuwundi ndizera ko muri mu bice bitandukanye by'iki gihugu cy'u Rwanda muri amahoro namwe muri inyuma y'imbibi zacyo ndabapepe ngira nti amahoro y'Imana akomeze kubaya namwe nkuko maze kwimenyera rero ni muri ya gahunda yo kugura no kugurisha imitungo itimukanwa amazu ibibanza amasambu n'ibindi ahangaha twabera umuranga mwiza mujye mufite gahunda yo kugura cyangwa kugurisha kimwe muri ibyo tumaze kubabwira haruguru uyu munsi rero tubere mu karere ka Kicukiro murengene wa Niboyi no tuje gushyira ku isoko inyubako muri kubona n'inzu iri mu kibanza kinini gifite metero kare 127 urumva rero ni kibanza kinini cyisanzuye n'ahantu wakorera imishinga itandukanye ahantu rero hari kugurishwa miliyoni 95 z'amafaranga y'u Rwanda duhamagare kuri iyo nimero iri munsi y'ivideo ubundi gahunda yawe yose igende neza kuri wowe rero uje kuri Nkiza Meble TV ari ubwa mbere ukawishimiye ibyo dukora ntutambuke udakoze subscribe ni kuri iyo jambo ry'umutuku iri munsi y'ivideo ukandeho unyaganyeze n'inzogera kugira ngo nawe ujye ubu wa mbere mu kubona ibishya tugufitiye tukimara kubishyiraho murakoze mukomeze kugira ibihe byiza.